banyarwandakazi, bategarugori, namwe abo twita abatware b'urugo, mukaba muri n'abatware b'imiryango, bari namwe basore, turasaba n'ingimbi ndetse n'abangavu kugira ngo bumve ko bafite uruhare mu gihugu. Mwese mbifurije umwaka mushya muhire w'ibihumbi 2018. Ndawubifuriza kandi mbivanye ku mutima, nkawifuriza cyane urubyiruko, kuko mbona ari rwo shingiro y'amizero y'igihugu cyacu mu bihe biri imbere. Nibo twumva bafite uburenganzira bwo kuzareba ababagwa mu ntege, bityo kandi bagakomeza no gusindariza cyangwa gushyigikira ababyeyi babo n'abandi bakuze kugira ngo bazasaze bameze neza, batari mu mvururu nk'izo twagiye tunyuramo mu myaka yashize. Abo rero tubafitiye icyizere kidasanzwe. Abanyarwanda bose, ari abari mu mahanga, mu bihugu bya kure, za Australia, za Nouvelle-Zélande n'ibindi, ibihugu by'i Buraya, Amerika n'ibihugu byo muri Afurika, abari impunzi n'abikorera ku giti cyabo, bose turabifuriza kuzagira umwaka mwiza urimo ibitekerezo byiza byubaka, urimo gushaka uburumbuke bw'imiryango yabo, no gushaka amahoro y'igihugu. Bityo rero ubu nafashe ijambo ryo kugira ngo mbifurize uyu mwaka, cya mbere nkabikora nk'umunyarwanda, cya kabiri nkabikora nk'umunyapolitike ubimazemo igihe, icya gatatu nkabitangira nako nkabikora ari uko ndi mu muryango cyangwa se ibyo nita ishyaka. Simvuga umuryango nk'abandi bavuga ko FPR ari umuryango, n'ishyaka. Ishyaka ariko ry'igitekerezo risaba abanyarwanda kuba bagira u Rwanda rwiza. Nkaba rero kugira ngo mbikore si ukwiteza imbere, ni ukugira ngo ngire mbereke mu by'ukuri ko mbakunda, mbashyigikiye, nshyigikiye urubyiruko, nshyigikiye ibyiza by'igihugu, nshyigikiye umubano mu banyarwanda no gushyira hamwe. Nzabihora mbibibutsa kuko twebwe dushingira ku mateka y'ukuri, tugashaka ubutabera mu gihugu cyacu, tugashaka na demokarasi ishingiye ku rutare rw'ubwumvikane n'imibanire myiza n'urukundo mu banyarwanda. Bityo rero uyu mwaka kubifuriza, ndagira ngo ntaza kwibagirwa ko tugomba no gukora ibyo bita bilan mu kinyarwanda, bakaba babyita imbonerahamwe, ni ukureba ibintu twagezeho umwaka ushize. Umwaka ushize habaye ibintu by'amateka numva bitagombye kwibagirana, abantu bagomba kuzajya bahora bibuka. Icya mbere mbona ni icy'umwami Kigeli Ndahindurwa, Kigeli wa gatanu. Muzi ko yatabarutse mu kwezi kwa 10, irabone ku itariki ya 17 mu mwaka wa 2016, agatabarizwa mu Rwanda ku itariki ya 15 Mutarama, ni ukuvuga ukwezi kwa mbere mu mwaka wa 2017. Ayo mateka rero yo gutabarizwa kwe ntabwo azibagirana, kuko Kigeli niwe mwami wa nyuma mu bami bakomoka mu bwoko bw'Abanyiginya, akaba akomoka mu nzu y'Abahindiro, ni ukuvuga umuryango w'Abahindiro. Abaye wa nyuma rero kubera impamvu za politike zabaye mu gihugu cyacu, urubyiruko rugomba kuzigaho rukamenya n'impamvu iyo politiki yabayeho, ariko byaje kugeraho habaho ubwumvikane buke kubyerekeranye na politiki yari iriho. Biba ngombwa ko kugira ngo amakimbirane arangire,
umwami Kigeli ubwe asaba umuryango wa Loni ko wakemura icyo kibazo, ko gikemurana hamwe n'Ababiligi kandi bakagikemurana n'Abanyarwanda. Bityo rero Loni yemeye ko habaho ibyo bita referendum mu Gifaransa, ari byo bita kamarampaka mu Kinyarwanda. Iyo kamarampaka yabaye ku itariki ya 25 z'ukwezi kw'icyenda, ukuvuga Nzeri mu 1961. Iyo kamarampaka yagomba guca urubanza rwari rushingiye ku byabaye ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa mbere muri 1961, ubwo amashyaka 5 yari yateraniye Gitarama, ane akaba ariyo yemeza ko bagomba kuzabaho repubulika. Iyo repubulika rero ntabwo umwami Kigeli yayemeye, ariko kugira ngo bikiranike neza kuko byanyuze muri iyo referendum. Iyo referendum rero yo ku 25 Nzeri mwaka w'1961 ntabwo yahiriye umwami Kigeli, kubera ko ibyavuyemo ku bwinshi n'amajwi arenze 72, sinibuka umubare neza, ariko bemeje ko ingoma ya cyami ivuyeho, kandi bwivuyeho n'umwami Kigeli atashobora kuba umwami. Yavuze ko adashobora kugaruka mu Rwanda. Kuva rero Kigeli yava mu Rwanda, ubundi yari yavuye mu kwezi kwa gatandatu itariki 25/6. Icyo gihe yiyemeje kuba impunzi, no kuvuga referendum irangiye yiyemeje kuba impunzi, ariko ntibyabujije abantu bamwe guhora barwana bitaga inyenzi bagira ngo bazamugarure ku ngufu nubwo habaye referendum. Ntabwo rero yongeye gukandagira mu Rwanda. Rwanda yarugarutsemo mu by'ukuri ari umugogo. Yahageze ku itariki ya 15, hanyuma ashyingurwa Imwima na Mushirarungu hariya i Nyanza. Ibyo bita gutabariza mu mvugo ya cyami. Atabarizwa rero nta muntu mu by'ukuri ugaragara wa guverinoma wari uhari. Ubwo byo kwikiza ntibabuze wenda ubwo boherezayo, ariko ibyo si byo yewe ndeba cyane. Nubwo Kigeli atarakira umwami, ariko yigeze kuba umwami. Yabaye umwami imyaka 2, yagomba kubahirizwa nk'umukuru w'igihugu, agahabwa ibyubahiro bimukwiye umugogo ukiva mu ndege kuzagira i Nyanza. Icya kabiri, umwami mushya Kagame wamusimbuye yagombaga kwigomwa mu byo yari afite byose, birimo y'amasengesho ngo bita ngo morning prayers. Akajya Imwima bakamushyingura hari. Atabishobora akohereza uwo bashakanye, atashobora kohereza uwo bashakanye, yashobora kohereza y'umwana we w'imfura. Impamvu ni iyihe? Nuko Kigeli yarafitanye amasano tureke iby'ubutegetsi, ariko Kigeli bafitanye ububyara na Kagame, kubera ko Kigeli ari umwuzukuru wa Kanjogera. Kanjogera akaba ari umukobwa wa Rwakagara. Rwakagara akaba yarabyaye Kabare, akabyara na Kigenza n'abandi ndashaka kuvuga amazina ariko bariho guho. Na Kanjogera rero akaba ari mushiki wabo. Bityo rero nta muntu wo mu muryango wa Kagame wahingutse ku mpamvu zitumvikana, kandi nyamara ntarondogoye. Ngira ngo Kigeli mu bantu bafashije Kagame cyane igihe nawe yari impunzi Bugande, na Kagame ngo ari impunzi muri icyo gihugu. Ntabwo yaba yarafashije abandi ngo areke gufasha mwene wabo. Iki rero nkabangira ngo abana bato ntibakibagirwe ko umwami yaguye mu mahanga ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa 10 mwaka w'2016, agatabarizwa mu Rwanda ku itariki ya 15 ukwezi kwa Mutarama mwaka wa 2017. Nuko iyo tumusabira nuko Imana yamwakiriye, kandi tukaba tutazibagirwa mu mateka azandikwa mu bitabo by'u Rwanda ko Kigeli yabaye umwami agatahuka mu Rwanda ari umugogo, ariko ntiyubahirizwe nk'uwigeze gutegeka igihugu. Ikindi rero cyabaye muri uyu mwaka washize, umwaka w'2017, nuko haje kuba ibyo twakwita ubwami bushya bwashyizweho na Kagame,
yiyambaje uburiganya bwo kuvuga ko hari abantu ibihumbi nako miliyoni enye uzikoreye inkangara zirimo ibimusaba kuba yakwiyongeza manda akazakomeza gutegeka u Rwanda. Ibyo rero byabaye nyine umwami Kigeli amaze no gutabaruka, kubera ko handitse mu bintu by'ubwiro ko burya nta bami babiri mu gihugu. Ni ugutegereza umwe agatanga, kandi niyo atanze umusimbura we menya atagira ahari aho bamutabariza. Bityo rero byemejwe bityo ko hazaba amatora kugira ngo itegeko nshinga rishya ryubahirizwe, Kagame ase naho abaye umwami mu by'ukuri. Byabaye ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 8 bita Kanama mu Kinyarwanda, mu mwaka wa 2017. Rero ni itariki itazibagirana kubera cyane impamvu bizingira mu mvugi ya mbere n'ibyo Kagame we yivugiye kubwe ko itorwa rye rishyize ibintu mu mucyo, kandi ko mbere ya 1994 habaye ubutegetsi bw'amafuti, ku butegetsi bwari buriho mbere yuko habaho repubulika ari ubutegetsi bwari bwiza, bikaba byarongeye gusubira mu buryo mwaka wa 1994. Ayo ni amagambo y'ubwite, ni ukuvuga ko mu by'ukuri yagaruye ubwami. Ikindi rero umuntu yavuga kuri ibi ngibi ni uko muri uko kwiyamamaza ntabwo twakwibagirwa abiyamamaje harimo n'umwari Rwigara wakoze, ni ukuvuga Diane Rwigara. Mu by'ukuri ni ukuvuga ko yakoze ibishoboka byose kugira ngo ase n'uhagararira urubyiruko kandi atinyuke, amara urwo rubyiruko isoni no gutinya, yemeze ko aharanira demokarasi, aharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu, agaharanira no kugira ngo ubukungu bw'igihugu budakomeza kuba akarima k'abantu bamwe bashingiye cyane cyane ku byo yise corruption. Akaba ari ukuvuga mu by'ukuri ikintu kimeze nk'umururumba mu micungire y'igihugu no kwikwizaho ubukire bwinshi akenshi butagaragara cyangwa se ngo bugaragaze aho bushingiye, uretse kunyereza umutungo wa leta. Ibyo yarabisobanuye, yiyemeza kwiyamamaza, ashaka abamwamamaza nk'uko bisabwa n'amategeko, bemeye ko yatanga kandidatire ye. Byarakozwe, tuza gutangazwa nuko bavuze ko ngo harimo n'abicanyi ngo bamusinyiye, niba ari abicanyi abantu bapfuye ngo bamusinyiye. Bityo rero ntiyashoboye kuba yashyirwa kuri liste y'abagomba gutorwa, ahubwo biza kumuviramo no gufungwa. Afungwana n'umubyeyi we Adeline Rwigara, afungwana na murumuna we witwa Anne Rwigara. Twese abanyarwanda aho twari turi, icyo gikorwa cyaradutangaje ko umunyarwanda wiyemeje kuba yahangana na Kagame mu byerekeranye kuyobora igihugu azicwa cyangwa se azafungwa. Ariko ibyerekeranye n'umuryango wa Rwigara byo byatangaje amahanga, bitangaza n'abanyarwanda, n'ubu bikaba bitari byarangira. Bizandikwa rero mu mateka ko umuryango wa Rwigara, uwo bashakanye n'abana be bafunzwe, kandi ko havuzwe amagambo akomeye cyane nayo atazibagirana kubera agahinda n'ishavu Adeline Rwigara, umubyeyi w'abo bana, yahavugiye agira ati birantangaje cyane ko abantu basa n'interahamwe zo mu rundi rwego. Ati birantangaje cyane ko abantu bakomeje kwicwa kuva muri 1995 kugeza amagingo aya. Ati birantangaje ko abantu banyiciye umugabo nta n'icyo bamuhuye kigaragara ngo cyemezwe, aribo baje kumfata bakamfungana n'abana banjye. Ibyo bintu bikaba bisa naho ari amahano. Umwana we nawe yagize ati ntabwo mwafunga umubyeyi wanjye ntacyo umuhora, niri wiyamamaje nimumfate mumfungi. Ariko siko byagenze. Banyarwandakazi, abanteze amatwi mwese, ibi bintu byabaye mu Rwanda mu mwaka wa 2017 nako mumbabarire. Uko mbivuze uko nguko ntacyo mpimba,
kuko nibyo navuze imibanire ya Kigeli na Kagame nabyo ntabwo ari ibyo nahimbye, kubera ko nagize uburyo mbonana n'umwami Kigeli nk'inshuro zigeze kuri enye, tubonanira muri hoteli Hyatt cyangwa se ku bantu bamwe ndashaka kuvuga amazina hariya Washington ni muri leta ya Maryland. Ikindi rero umuntu yakongeraho kandi nibyo ngo bivugwe nabyo, ni ibintu byerekeranye na yubile y'umuryango FPR. Iyi yubile yabaye mu minsi ishize, twabonye aho yabereye ni ingoro ikwiye u Rwanda, nta nubwo ikwiye umuryango FPR gusa. Mu minsi yashize navuze ko amafaranga yayigiyeho yaza kubaka nk'ibitaro cyangwa se ikindi kintu gifitiye Rwanda akamaro byari kuruta yubile yaba bakajya bakodesha n'inama zabo bakajya bakodesha. Ariko hari umurengwe mu Rwanda ntari nigera mbona ko nyuma hari inzu ngo bita Kigali Conference Center, umenya inzu y'uwo muryango nayo igomba kuba ari iya kabiri mu Rwanda mu nzu zatwaye amafaranga menshi, kandi sina ngombwa kuko FPR ntabwo ikiriho. Hasigayeho umuryango ufite iryo zina washyizweho na Kagame, ko abantu nk'aba Rwigema nta nubwo bigeze bibukwa, Bakanyarengwe bo ntibavugwa, abo Babizimungu bo bashyizwe mu nguni, bamaze impaka ntitukibabona, abitwa Babihuzagara bo bitabye Imana, n'abandi nk'abo barimo n'abasirikare benshi ntarondora amazina, abo bantu ntibakiriho. Hasigaye umuntu umwe gusa wigize umutware w'uwo muryango, yigira n'umwami w'igihugu. Iyi yubile rero yabaye nk'ihuruza urubyiruko cyane cyane, ariko urwo rubyiruko ndagira ngo ruribeshya, ntabwo twarugiraho ikintu cy'icyizere ko urwo rubyiruko rwemera gukorana n'ishyaka rimwe rukumbi, simvuga twa dushami tundi turishamikiyeho, bashobora kuzagira icyo bageza ku Rwanda cyane cyane ku byerekeranye n'ubutabera n'ibyerekeranye na demokarasi nk'uko byifuzwa n'uyu mwari Diane Rwigara. Bagomba rero guhindura imico, iryo shyaka bakareka ryonyine bakarisigira nyiraryo, n'abandi baryogeza bameze nk'abakabarebe birirwa bavuga ko u Rwanda rutahozeho ngo mbere y'uko bafata ubutegetsi, ngo no nation existed before. Biteye agahinda. Nation menya tumva icyo ari cyo. Abanyarwanda si ukubera ko habayeho izo ngorane muri politike, izo ngorane akaba arizo zatumye u Rwanda rutakibaho, ko rwari rutegereje Kagame n'akabarebe kugira ngo rukomeze rube u Rwanda. Iyo ndabivuga rwose mfite ikintu cy'ikiniga. Abantu amagambo bavuga mu gihugu bayabwira Abanyarwanda bagomba kujya babanza kuyashyira ku gipimo. Ibi rero nkaba ngira ngo ibi bya yubile ntabwo ari ibintu byakomeje kudushishikaza cyane, ariko ni ibintu twagomba kwibutsa Abanyarwanda ko byabayeho kugira ngo bazamenye n'ibyagiye bivugirwamo. Singiye kuvuga abo numvise basobanura iby'ibikeri, basa naho bashaka gutera urwenya hari, gusa ndakwibutsa ko hari ibintu bita totem mu Gifaransa, sinzi icyo umuntu yabyibuka, ariko buri bwoko mu Kinyarwanda bwabo bw'abasinga cyangwa se bw'abanyiginya n'abega, umenya abasinga ari umusamba hari, ariko abega umenya ari igikeri. Iki rero ngo gifite ubusuguruzi ku mugongo, uwagipimye umenya ari umuntu w'inshuti ya Kagame, ariko n'abahari wayobotse. Numvise bakivugaho byinshi. Iyo yubile rero nayo yatumye wenda tuhigira byinshi byerekeranye n'ubumenyi bw'igikeri n'ingufu gishobora kuba gifite, kuba kigizeho totem cyangwa se ikibaranga. Nkaba gusa nifuza ko ibintu by'ubugome no kwiharira ubutegetsi bitaba ikirangantego cy'ishyaka cyangwa se cy'umuryango FPR. Ikindi rero cyabaye muri uyu mwaka wa 2017 ni ihagarikwa
ry'ubuhungiro cyangwa se ubuhunzi abanyarwanda bose bari mu bihugu by'amahanga navuze, byaba Australia, byaba se Nouvelle-Zélande, byaba se bya Afurika, niba mvuga amazina cyangwa iby'Iburaya, umuryango HCR ni ukuvuga uriya muryango ureba impunzi wari hamwe bivuga ko abanyarwanda bagombye gusubira iwabo. Aba bantu bambabarire wagira ngo ni nk'abantu baricyaje amenyo ahari yo guhekenya ruswa. Ntabwo abantu bashobora gusubira iwabo ku ngufu nk'uko ba Kagame nabo bataje ku ngufu za FPR nako za HCR, n'abandi sinumva ko bazaza ku ngufu za HCR. Abantu bagomba kujya mu gihugu cyabo ari uko bumva bagomba kukigiramo umunezero, bataje kuba ingaruzwa muheto, bataje kuhahambirirwa amaboko inyuma ngo bajugunywe mu mazi, bataje kujya mu buroko cyangwa se ngo barigiswe ku bundi buryo. Bagomba kuza mu gihugu kirimo amahoro, bakaza batekandagira bavuga ko baje mu gihugu bashobora kuzagira n'uburenganzira bwo kuba banakiyobora nabo. Ibyo rero iki gihe bitari byaza mu gihugu ngo abantu bemere ko tuzagendera ku muri demokarasi twitorera uwo dushaka. Sinumva ko HCR igomba guhatira abantu kuza ngo nibaze guhakwa ku bwami bushya. Nkaba rero nshimira ibihugu bimwe na bimwe, ibyo bihugu umuntu yavuga nka Congo Brazzaville, hari n'ibindi nka Uganda byatangiye gufata abaje guhohotera izo mpunzi, n'abandi bakazaboneraho, kandi tukaba twizera ko HCR igomba kuzakora uko ishoboye kose ikiga ikibazo cy'impunzi z'u Rwanda, atari kuvuga ngo abantu nibahurure ngo Kagame yazanye amajyambere. Ayo majyambere azana ntabwo ariyo dushaka gusa. Turashaka amajyambere ashingiye ku kuri gushingirana demokarasi n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ubu rero muri iyi myaka ishize twakomeje kuvuga ko cyane cyane muri politike ko dushaka kujya mu Rwanda, akaba ariho dukorera politike, ariko nta tariki twashyizeho. Kimwe n'ibingibi byabaye mu gihugu ntiyagiye ntanga amatariki yabyo. Ngibi byo by'impunzi byarangiranye n'uyu munsi wo kuri 31 z'ukwezi kwa 12 mwaka wa 2017, nubwo byemejwe sinzi ko bizakurikiranwa kugira ngo impunzi zitahe ku mbaraga. Mwumva hari ubundi buryo impunzi zizataha ariko butaruko. Kubera rero ishyaka ryo mpagarariye duhagarariye ko impunzi zitagomba gucirwa ku ngufu. Ikindi nuko mu byo tuvuga byose twumva demokarasi ariyo izabikiranura. Twumva ko ibyaha byakozwe byose mu Rwanda niba bagira ngo turebe ukuntu dushyira hamwe, twumvikane, tugire umubano mu bantu nk'uko François Nkurunziza biririmba cyangwa se bikaririmbwa na Masabo cyangwa se bikaririmbwa na Rugamba, ariwe ikibasumba mu byerekeranye umuco wa Kinyarwanda n'indirimbo zinezeza benshi kandi zikabibutsa amateka. Uwo mubano ntabwo uzaboneka tutababariranye. Tugomba kubabarirana tukibuka n'abacu bose. Muri uko kubabarirana rero mu myaka ya 1991 twapropose ko abanyarwanda nako twasabye abanyarwanda ko kugira ngo politiki izagende neza mu Rwanda ariko twabanza guhura tukaganira ku mateka yacu tukareba n'uburyo abanyarwanda bashyira hamwe. Gushyira hamwe ni ingenzi, icyo gituma tugomba kubiragiza urubyiruko. Akaba ari nayo nshingano ngira ngo tuzagireho niba tukora iyo mbonerahamwe ariyo bita bilan y'ibyabaye. Numva tugomba kugira n'inshingano zikomeye z'umwaka wa 2018. Uyu mwaka wa 2018 ngi nasaba Perezida Kagame gufungura abanyapolitike bose basa n'abafungiwe akamamba, baba ba Mushayidi, baba ba Kizito, baba ba Theoneste, nibagiwe irindi zina rye ariko nzi ko yazize ko yiyamamaje, baba n'abandi cyane cyane nka Ingabire. Abo bantu bagomba kwitabwaho bagafungurwa. Nta mpamvu twebwe tubona abafunzi, nta muntu bishe. Kagame yarishe, ubu kugeza ubu ntarafungwa. Ntabwo azahakana ko mu minsi iza Abafaransa bazakora uyu bwabaga biriya bintu byabaye byo kwica umuperezida, kwicarana n'umuperezida w'u Burundi bikurikiranwa.
ibyo gukomeza kuvuga abantu basa n'abakangata ngo abafaransa ngo bateguye jenoside, ntayo bateguye, kuko natwe tuzababera abagabo, kuko ingabo z'abafaransa zavuye mu Rwanda ku bintu by'uburiganya n'amasinyatire yashyizweho n'umukono wahoze na minisitiri w'intebe ariwe Nsengiyaremye, abyumvikanyeho n'inkotanyi muri rwihishwa. Ibyo ngo abantu batari ibintu byagombye kuzagaruka. Gusa icyo nshaka kuvuga ni iki, nuko twebwe igihugu ni cyacu, tugomba gukora inama rukokoma, tukinegura, abababarirwa bakababarirwa, ariko tukagendera kuri demokarasi, tukagendera ku kuri n'ubutabera mu gihugu cyacu. Ntabwo twifuriza ko abantu babicanyi bose bafungwa, nibasaba imbabazi bazazihabwa. Ntabwo umunyururu ari utanga imbabazi, abanyarwanda nabo bazatanga imbabazi. Nkaba rero ngira ngo inshingano dufite muri uyu mwaka ni ugushyira hamwe. Abanyarwanda bagomba gushyira hamwe, bakava muri biriya bintu bigishije abana mu gihe cy'igikoroni, babwira ko bagomba kujya bagendera ku mazuru no ku mabenga. Ibyo nibabyihorere. Turi abanyarwanda. Kera Nkurunziza uririmba umubano mu Rwanda aravuga ati ni ibintu byakorwaga n'abasokuruza, abantu barashyingiranye, abantu baranywanye, abantu barwaniye hamwe, bagiye ku rugamba hamwe. Ibyo abatutsi mu bigire class, ibyo abahutu mu bigire class, ariko muri gukomeza kubeshya abana ngo n'amoko. Amoko arazwi nane, n'abashinwa n'abazungu, n'abahinde n'abirabura. Ibindi mu bivemo, utari umunyiginya ntabe umusinga cyangwa se ngo abikindi kindi, ntakabeshye ngo hari ubundi bwoko afite. Ubwo badusanganye n'amoko nk'ayo ngayo. Nkaba rero ngira ngo ndangiriza aha ngaha, tugomba kwiyemeza kubana mu mahoro n'ubumwe bw'abanyarwanda. Cya kabiri ni uko tugomba gukora uko dushoboye kose, uyu mwaka uje abanyarwanda bakareba igikorwa bahuriraho bashyize hamwe, kugira ngo babwire ubutegetsi buriho ko butagomba kuba ubutegetsi bwa cyami no kubuza abanyarwanda kugira ijambo mu gihugu cyabo. Icya gatatu ni uko mu gihugu hose bagomba kwiyumvisha, bagashyira mu mitima yabo ko atari bo bonyine, ko n'abari hanze babashyigikiye, ko no gukorera politiki izakomeza gukorerwa hanze, izakorerwa mu gihugu. Bityo tukareba niba binaniranye, hagomba kuba mu by'ukuri ishyirahamwe ry'igihugu cyose, kakaba icyo bita revolution populaire. Mbona nta kindi kizarangiza ibi bintu. Tugomba kumvikana, kandi kugira ngo byumvikane nuko umwami uriho yatanga uburyo bwo kumvikana. Ibyo byose bikaba byakorwa muri uyu mwaka w'ibihumbi 2008, 2018 nako. Nkaba rero yewe ndashaka ko iteka ryose igihe hazaba imihindukire y'ubutegetsi, abantu bagomba gupfa. Barapfuye muri 73, ejo bundi barapfuye muri 94, none ngo bazongere bapfe muri iyi myaka izakurikira. Ntabwo bishoboka, ntabwo abantu tuzabyemera. Ibyo dushaka ni twubakire ku musingi w'ubumwe, umusingi ukomeye, umusingi w'amahoro, umusingi w'ubumwe, nuko wo gushakira abana bacu imibereho yabo, bashyira hamwe kugira ngo bategure ejo hazaza. Banyarwanda rero, banyarwandakazi, nta mayandi magambo mfite nababwira. Nababwiye ibyabaye muri uyu mwaka w'2017, mbabwira n'ibyo twageraho muri uyu mwaka w'2018. Muzace mu mitima yanyu ibituma mutandukana. Muzajye mutekereza iteka ko muri bene mugabo umwe mukaba bene Kanyarwanda. Muzajye mutekereza ko mu mateka yanyu mwagize ibya Gahutu, Gatwa na Gatutsi byajyanye n'ingoma ya cyami. Mujye mutekereza, keka mushaka kuba abanazi, bareba ngo arabafite ngo amaso ngo y'ubururu n'imisatsi y'imihemba n'ukuvuga imihondo, ko aribo bazungu bonyine. Niba mushaka gukomeza kubeshya rubanda ko abatutsi mufite uko mumeze, abahutu batameze, ko ibyo ngibyo ntabwo bizatuma dushyira hamwe. Nkabangira ngo muzamenye ko ibintu byo kuba abanyafurika byonyine bihagije. Nuko ndagiye kujya muri rwinshi mu byo ko nabo abanyafurika bagambanirwa n'abandi banyafurika.
nta nubwo nigeze mvuga ibyemezo byafashwe kugira ngo abanyafurika bamwe ngo bari muri Israel n'abari muri Libya ngo bazaze mu Rwanda kuko nongeye kubivuga sinongera kubisubiraho. Gusa nagira ngo mube abanyafurika, mube abanyarwanda, mushake ubumwe bwanyu, mwubake igihugu cyanyu, muha abana banyu icyizere ko bazaba mu gihugu cyo kudatemana no kwicana, abantu bajugunywa mu misarani cyangwa se bahambirwa amaboko inyuma bajugunywa mu migezi, bakubitwa inyundo, bakubitwa imisumari mu mutwe. Igihugu nk'icyo ntabwo ari igihugu cyo kubabwamo, ahubwo muzatuma gisigaramo ubusa niba ariko muzakomeza uwo muco. Muzagira amahoro rero, muzagira uburumbuke, muzagira urukundo, mukomeze umubano mu bantu, twubake igihugu cyacu, turengera abana bacu bazahigiremo amahirwe igihe tutazaba tukiriho. Murakoze.